Ndabahamiriza ukuri mpagaze aha ngaha, nta mirindi iba mu mahame y'ibyo twizera, ntayibaho. Ahubwo abantu uko batandukana n'Imana niko bumva imirindi. Ndabinginze, twumve ijwi ry'Uwiteka, tumugarukire. Nicyo mbasabira, nanjye nsabira mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Data wa twese, tubumbuye Bibiliya kandi biratunejeje, turagushimiye. Bibiliya ni weho. Bibiliya ntabwo itunze, ntifite ijambo ryawe, ahubwo Bibiliya ni ryo jambo ryawe. Mana yacu, ubwo tubumbuye Bibiliya, ubwo noneho binasobanuye yuko tubumbuye urubuga uvugiramo, utuganirizamo. Turanezerewe, turinginga cyane ngo uyu mwanya utugirire akamaro mu mitima yacu. Bibiliya yarabumbuwe kandi Mwuka Wera yarayitangaje, hasigaye igice cyayo cya illumination, icyo kumurika ibyayo muri twebwe. Turagusanga icyo gice cye gusigara inyuma muri uku kwiga Bibiliya, mu izina rya Yesu, amen. Mwihangane, ndi kuvanga gato gato. Mwumvishe itangazo ribararikira kuza kwiga Bibiliya kuwa mbere w'isabato utaha. Mbese mwaryumvishe? Mbese mwaryumvishe? Mfite impungenge ko mutazaza, kandi ngewe nkeneye abantu bakurikira umwe gusa, umwe, nzaba ndi uwa kabiri. Bivuga ngo naho yaba ari umwe nzabumbura twige, ndi uwa kabiri. Ariko reka mbavane inzira ku murima, n'umwe nabura isaha nigera nzaba ndi hano, ngewe nziga. Nasanze ndi muto kuri Bibiliya, ndabahamiza ukuri, mfite kwirarira n'abashobora, ariko iyo Bibiliya ibumbutse kwirarira kwanjye kurashira. Nyabuneka, ntaho duhuriye na Bibiliya, ariko Imana yayizanye kugira ngo iduhuze nayo muri Bibiliya. Iraturuta kure cyane. Magambo amwe nasomye muri iki cyumweru yanejeje, aravuga ngo: "The Bible does not contain the word of God, it's itself the word of God." Ntabwo yo ubwayo ifite ijambo ry'Imana, yo ubwayo niryo jambo ry'Imana. Amen. Ndabararika ngo muzaze twige iki? Twige Bibiliya. Hari umwizera ndi burarike, wenda hari amakuru aza kumugeraho nyuma, yabajije ikibazo ati: "Mu Byahishuwe 12:17 ko bavuga ngo ikiyoka kirakarira wa mugore, kiragenda ngo kirwanye abo muki bagenje bate basigaye bitondera amategeko y'Imana." Kandi muri gusubiza, kandi bafite guhamya. Nuko ndamubaza nti: "Uri kumva ko ari abafite guhamya k'undi muntu? Bafite guhamya ariko si ukwabo, bafite guhamya kutari ukwabo, gufite nyirako. Uko guhamya ni ukwande? Bo bafite guhamya ariko si ukwabo, ntibafite ukwabo, ntibagira guhamya kwabo, bafite guhamya gufite nyirako." Aho namubazaga nti: "Ukwiye kwiga, dukwiye kwigana niba turi muri abo bafite guhamya kwa Yesu, ariko si byiza ko tugera kuri iyo ntambwe tutariga uko guhamya Yesu afite. Yesu niwe ufite uko guhamya, niwe nyirako. Abo bafite uko guhamya Yesu agenje ate? Afite." Mbese muri kubyumva? Iryo si ryo somo tuziga dimanche, ntabwo ariryo tuziga, ariko naryo wenda igihe kizagera. Ndabararitse, nyabuneka muzaze. Zekariya igice cya 1 umurongo wa 3 aravuga ngo: "Nicyo gituma uzababwira uti: Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, nicyo gituma uzababwira uti: Uwiteka Nyiringabo aravuga ati." Izo nteruro ebyiri zombi zitwa introductory part. Ku bize indimi bakiga icyitwa Speeches zitwa indirect speech cyangwa le discours indirect. Introductory part, igice kibanziriza amagambo nyir'ubwite cyangwa se nyirizina yivugiye. Izo nteruro ebyiri ntabwo ziragera kuri message, ntiziragera ku butumwa, ziracyari ku gice kivuga, gishyira uwavuze, gishyira ibyo yavuze. Nicyo gituma weho uzajya kubabwira uti: "Uwiteka Nyiringabo aravuga ati." Ubwo nibwo tugeze ku butumwa bwite buvuga ngo: "Nimugenze mute? Nimungarukire, nanjye nzageza nde? Nzabagarukira." Hagasoza amagambo avuga ngo: "Ni ku Uwiteka Nyiringabo agenza ate?" Kubera ko umuhanuzi Zekariya, umuhanuzi ubarizwa mu gika cy'abahanuzi bato, aya magambo si ubwa mbere nyavuze cyangwa se ubwa mbere muyumvishe, mbasha kuba narayavugiye n'aha ngaha, ntacyo bitwaye. Zakariya yakoze mu gihe ababwirizwaga b'Abisirayeli bari barasimbutse intambwe bazegezeho kera barayirenga. Isobanurwa muri ubu buryo bukurikira: kera iyo bumvaga ari umuhanuzi ugiye kuvuga, bahitaga bemera bati: "Ubwo ari umuhanuzi, ubwo ari iki yemwe, ubwo ari umuhanuzi, mutega amatwi." Icyo gihe kirasaza, kirarangira, imitima inangiye n'agasuzuguro no kutubaha birabimura, bibavana ku kumva bitondera umuhanuzi ugiye kuvuga, bagera ku rwego bumva ngo nawe yamaze, nawe yagenje ate, ni akazi ke, yamaze. Maze nabo Uwiteka abongereraho indi ntambwe ivuga ngo: "Ntimukavuge ngo nicyo gituma, ahubwo mujye mwongeraho ngo Uwiteka niwe uvuze ngo." Ni ukuvuga ngo ni amagambo yimutse ku muhanuzi, yimukira kuri nyir'ukuvuga. Rero nicyo gituma uzababwira ngo hahagarariye igihe umuhanuzi ari we ugenje ute, ariko kuko batacyubaha n'umuhanuzi, uzajya uhita wongeraho uti: "Si umuhanuzi uvuze, ahubwo Uwiteka niwe ugenje ute." Nicyo gitumye uzababwira ngo Uwiteka niwe wavugaga, ntabwo ari nde? Ntabwo ari umuhanuzi. Zakariya yakoze mu gihe kingana gityo, avuga ati: "Nimungarukire, nanjye nzagenza nde? Nzabagarukira, niko Uwiteka Nyiringabo agenza ate?" Uzajya usoza gutyo. Muzabona ayo magambo ari muri Zakariya, muzayabona muri Mika, muzabona muri Obadiya, muzayabona muri Habakuki, muzabona muri Hoseya. Abahanuzi bato bakoze nta gaciro umuhanuzi akigira, ahubwo ikibatabara ari ukuvuga bakongeraho ko Uwiteka yavugaga, bagasoza bavuga bati: "Ni Uwiteka wagenje ate? Niwe wari uri kuvuga, ntabwo ari twebwe," kuko bari barataye agaciro. Bana b'Imana, mwe kugera kuri icyo gika, mwe kugera kuri urwo rwego, ahubwo amagambo y'Imana naramuka avuzwe, ntuzatindiganye kugeza ubwo habanza gushakishwa inzira wayumvamo. Amagambo y'Uwiteka azahita yumvikana rwose. Nimungarukire. Iri somo rivuga ko hari abagenda maze bakagera ahantu runaka, maze igihe kikagera hakabaho ubutumwa bwo kubatumaho ngo nibagenze bate? Nibagenze bate? Nibagaruke. Iri somo rivuga ko aho bagiye hari uwo bahasize, kandi bakaba basabwa kuva aho bagiye bakagaruka basanga wa wundi bagenje bate? Basize. Uvuga ati: "Nimungarukire," ntago yajyanye nabo, kandi aho bagiye siho ari, ahubwo barasabwa kuva aho bagiye bagakunda bakagaruka aho bahoze, aho bamusize. Hano hakaza ikibazo kijyanye n'iri somo kibaza ngo: kuki atabaherekeza? Kuki bafata inzira bakagenda ntagenze ate? Ntajyane nabo, ntabaherekeze, ahubwo agahama aho ari, akabinginga ngo nibahindukire bagaruke aho ari? Rikaba ari isomo ritubwira ngo aho ari niho heza, amen. Aho bagiye ni habi. Kandi amakiriro yabo ni uko bagaruka aho bagenje bate, aho bahoze niho heza. Ntajyana nabo kubera ko aho bagiye ni habi, aho bagiye ntihabaringanirize, aho bagiye ntihabategekeye, aho bagiye ntabwo ariho yabategetse kuba, ahubwo aho bagiye barapfapfanye. Iyo bari bakunze bakagaruka aho yabasize, aho bamusize nako, kuko ariho heza. Ntabwo ibicumuro birutana, kuko byose imbere y'Imana ni ikizira mu maso y'Imana. Ariko mu gihe bitari byahanirwa icyarimwe ku munsi w'imperuka, ingaruka zabyo zo zitandukanye kuri bene kubikora. Imana yatanze amategeko ku bw'ineza yayo, itanga umurongo ku bw'ineza n'urukundo ikunda abantu, ibasaba kuba aho iri ngo babane nayo, ibane nabo. Amen. Satani ni umugome, araza arabegera, abicisha amategeko ku bw'urwango abanga. Imana yabahaye urukundo, yabahaye amategeko ku bw'urukundo igenza ite? Ibakunda. Satani abicisha amategeko yayo ku bw'urwango agenza ate? Aba Imana yabashyize aho yabashyize kuko ibakunda, Satani yahabavanye kuko abanga. Imana yabageneye byose kuko ibakunda, Satani yabashukiye muri ibyo byose kuko agenza ate? Kuko abanga. Nyamara urwo rukundo n'urwango bose rubarwanirwaho, bakaba bafite uruhande bahagararamo rwo kugira ngo bahame mu rwango Satani abanga, cyangwa bumve ijwi ry'Imana ribabwira ngo: "Nimugenze mute? Nimungarukire." Igitangaje kandi kinejeje, Imana izabakira, Imana izabakira. Imana ihabwa icyubahiro. Igihe Mose yegeraga aho Imana iri mu gihuru cyakaga kidakongoka, yabwiwe aya magambo aboneka mu gitabo cyo Kuva, igice cya 3, umurongo wa 5. Dufite amasomo make cyane, ashobora kuba ari atatu. Irya mbere ryarangiye, irya kabiri ni iri ngiri. Kuva igice cya 3, umurongo wa 5. Muhagere vuba, nubwo baba bagiye kuhashyira kuri projection hariya, ariko niba ufite Bibiliya, bumbura Bibiliya. Nyabuneka bumbura Bibiliya, ugire umugisha ko Bibiliya yawe yabumbutse. Igitabo cyo Kuva, igice cya 3, umurongo wa 5. Mose yegera igihuru, muri Bibiliya cyitwa igiki? Igihuru cyaka kitagenza gite? Kidakongoka. Ariko mu kucyegera abwirwa aya magambo avuga ngo, iramubwira iti: "Wigenze ute? Wikwegera hano." Wikwegera hehe? Habiri. Reka dusubiremo, ntimuvuge hatatu, ni habiri. Wikwegera hehe? Aho ni ahambere. Wikwegera hano. Kandi icya kabiri, kwetura inkweto mu birenge byawe, aho ntimuhabare nk'ahantu, kuko hehe? Aho uhagaze hehe? Hano cyangwa aho? Naho nahera, ni ahantu habiri. Hari aho Uwiteka ari, niho hiswe hehe? Hari n'aho Mose ageze. Reka mbabaze ikibazo niba mudashonje: yari yagera ku Uwiteka? Oya, ahubwo ari kwatanya, ari kwatanya. Kuko isomo rivuga iki? Musome umurongo uvuga ubanza wa 3. Umurongo wa 3, umurongo wa 3 uravuga iki? Kuva igice cya 3, umurongo wa 3, haravuga ngo: Mose aribwira ati: "Reka ngenze nte? Reka ntambikishwe, ntambike ndebe iri shyano riguye, menye igituma igihuru kitagenza gite." Ikibazo cy'abantu badashonje: yari yageze ku Uwiteka? Yarataramugeraho? Reka, ntabwo aramugeraho. Ahubwo Uwiteka aramubwiye ati: "Wikwegera hano, wikwatanya." Wifatiraho umugambi wawe ni mwiza, uri kubanguka ngo ungereho, ngwino uri kuza, yego, ariko nyabuneka wikwegera hano. Kandi naho ngaho ugeze na hehe, naho ngaho ugeze kwetura iki? Kuko naho ngaho wageze, naho ngaho wageze nahe? Turi ufite ahantu habiri. Ndacyabaza Bibiliya, intera yari isigaye hagati y'aho Mose ageze n'aho Uwiteka ari sindayibona, ariko inyandiko zigendekereza zikavuga ngo it was closer, more closer, hari hegereye ariko hategereye cyane. Nta yindi mvugo yakoreshwa, kubera ko uko kwegera kuri Mose byari kuba ari ishyano rikomeye cyane. Uwiteka kumubuza ngo wikwegera yabitewe n'urukundo akunda Mose. Situation ukuntu iteye, reka tuyivugeho gatoya cyane, amakuru make kuri iri somo. Mose yari afite imyaka 80. Aya ni amakuru y'inyongera ku bakunda kwiga Bibiliya. Mose yari afite imyaka mirongo ingahe? Ubundi yaramye ingahe? Ubundi yaramye 120. Imyaka ya Mose igabanyijwemo icyitwa 43. 40 zingahe? 43. Ni amakuru y'abiga Bibiliya, bakunda kwiga Bibiliya. Mujye mwiga Bibiliya mutarapfa. Mose yaramye imyaka 120. Imyaka 120 igabanyijemo icyitwa 43. 40 ya mbere niyo muri Egiputa, 40 ya kabiri ni iy'Imidiyani, 40 ya gatatu ni iy'uruzerero n'Abisirayeli. Aha rero ibi biba yari ageze kuri 40 ya kabiri, yari agiye gutangira 40 ya kangahe? Ya gatatu. Ayo ni amakuru. Icya kabiri, nta makuru ku ntera yari hagati y'aho Mose yari ari n'aho igihuru cyagaragaye cyari kiri. Gusa Mose yarebeye kure igihuru cyari gifite umuriro munini kandi hari kure, ariko nta makuru ahari avuga igihe cyamaze kidakongoka. Gusa iyo yitegereza akabona ari umuriro ucanye kigashira, yari kubona ko ari igihuru cyatse kikarangira. Ariko uhereye igihe yarebeye akabona ni igihuru kiri kwaka, yabonye kiri kwaka agikuraho amaso. Yongeye hashize akanya yitegereje, abona kiracyagurumana, abona nyine ari uko ari igihuru kiri kwaka kitari cyarangira, akurayo amaso yigira mu bye. Aje kongera kureba hashize igihe runaka, abona kiracyaka cyanze kugeza gute? Abona yuko bibaho yuko kibasha kwaka igihe kirekire ntikigenze gite? Akurayo amaso yikomereza ibye. Yongeye kuza kujya kureba, asanga n'ubundi kiracyagenje gite? Ntabwo tuzi ngo byamaze igihe kingana iki, ariko byageze aho abyita ishyano. Musome umurongo wa 3. Mose aribwira ati: "Reka ntambike ndebe iki." Biranditse ra, namwe muri kubisoma. Byabaye ishyano bitwaye igihe kingana iki? Ubwo uko mubitekereza, muzamure ibitekerezo. Yabyise ishyano byageze ku ruhe rwego? Nawe urabyumvishe, byabaye ikintu scandale, byabaye ikindi kintu. None reka ntambike njye kureba iby'iri shyano by'iki gihuru, n'aho cyahereye nuko kingana kitanagabanuka kingana, kanjye kureba iri ni ishyano ryaguye. Umwete wa Mose ni mwiza, ariko ubwenge ari gukoresha ni ubwo kugororwa. Arakoresha ubumenyi bungana no kureba igihuru, kumbi igihuru ntabwo ari igihuru, ahubwo ni aho Uwiteka agenje ate? Aho Uwiteka ari niho hitwa igihuru. Ishusho yacyo ni ishusho y'igihuru, kandi umuriro wacyo ni umuriro abantu bose bazi. Ariko kwaka ntikirangire ntabwo ari ibidasanzwe, ntabwo ari ibisanzwe nako mu bantu, ni ibintu bidasanzwe kandi bishobora kuba ari ku rwego rutuma Mose abyita ishyano. Igihuru cyari kiri ahirengereye ahitwa ku musozi. Uwo musozi witwa umusozi w'Imana. Uwo musozi ugira amazina atatu: irya mbere, umusozi w'Imana; irya kabiri, Sinayi; irya gatatu, Horebu. Ibibaya by'uwo musozi ni ibi bikurikira: hari aho bizitwa ikibaya cya Sinayi, hari n'aho bizitwa ubutayu bwa Refidimu. Aho hose hazaba havugwa ko ari mu kibaya cy'umusozi wa Horebu cyangwa Sinayi. Nta makuru ahari azwi y'igihe cyamaze cyaka, ariko cyatwaye uwo mwanya kugeza ubwo Mose atangara. Reka twikomereze kuri iri somo. Mbese Mose yagezeyo cyangwa ntaragerayo? Ntabwo arahagera, ariko aratanya ngo ahagere. Uwiteka ati: "Ahaho wihegera, wihagera. Icya kabiri, naho ngaho ugenje ute? Naho ngaho uri hahagarare, ukweture inkweto." Bibiliya ivuga inkweto, ahandi hakavugwa inkweto, ariko si inkweto nk'izi zacu. Igisobanuro muzabona cyiza cyemewe naho muzasanga zitwa sandale cyangwa inkweto z'imishumi. Icyo ni cyo gisobanuro cy'ukuri cy'izo nkweto, ni inkweto z'umushumi, ntabwo ari inkweto. Inkweto rero zose ntabwo zihuje forme, ariko iyo zigeze mu buryo zikozwemo nibwo tumenya ubwoko bw'inkweto. Izo Mose yari yambaye ni iki? Ni sandale mu rurimi rw'ahandi, ariko ni inkweto z'imishumi, niko zitwa. Icyo dushimira Imana, Imana yo mu ijuru ikunda Mose. Hareruya! Mose mu kamero ke nagera ku gihuru kirimo Imana ntabwo arabaho. Ariko Mose nanone umwete wo kujya kureba igihuru uraza kumuviramo kuvugana n'Imana. Nubwo ajyanwe n'ikitazo, Imana irahindura ubujiji mo ubwenge. Amen. Irafata umwete wihuta ujya kureba ibyo atazi ngo, ariko Imana ibivunjemo ibyo akwiye kumenya. Aje kureba igihuru, Imana imubwira ko ariyo aje kureba. Yihuta kureba igihuru, Imana imubwira yuko icyo gihuru atari igihuru, ahubwo naheraho Uwiteka. Kwetura inkweto, kuko aho uhagaze naho naha. None isomo riravuga ngo aho uhagaze aho ahera nahera. Ubwo aho Imana iriho ntabwo hera, harera. Amen. Uwiteka amumenyesheje yuko yamuhaye karibu ahagenje hate. Uwiteka yamwemereye kugera ahera. Imana ihabwa icyubahiro. Niryo tangazo ahawe: wageze ahera, ahubwo rema imibereho ya adoration, rema imibereho yo guhimbaza, rema imibereho yo kubaha. Ahubwo weho injira mu mibereho yo kuramya, kuko wageze ahagenje hate. Mu muco wabo, iyo bumvaga ngo bageze ahera h'Uwiteka, bahitaga bagira imibereho yo kuramya. Niyo mpamvu yagize imyitwarire ivuga ngo yubika amaso, siko Bibiliya ivuga? Atinya kureba, atinya kugenza gute? Atinya kureba Uwiteka, yubika amaso, kuko ubwo amenyeshejwe yuko ageze ahera agomba kugira imibereho yo kubaha Imana. Bavandimwe, Mose yari ataragera aho Uwiteka ari, ariko mu by'ukuri yahageze. Ahubwo intera irimo niyo Uwiteka yasizemo ku bw'ubuntu bwayo. Sindamenya impamvu Uwiteka yamusigiyemo intera, kimwe ko navuze ngo sindamenya indeshyo yayo. Ariko icyo turi kureba ni uko Uwiteka amubwira yuko yageze ahera. Imana ihabwa icyubahiro. Uwiteka niwe uri mu rurembuze cyangwa mu burenganzira bwo kugera aho ari. Uwiteka niwe uduhamagara ngo tubane nawe. Yifuza ko tubana nawe, ntabwo yifuza intera, kandi iyi ntera amaherezo izakurwaho. Ariko mu gihe tukiri kuri iyi si, iyi ntera iracyariho, kuko tucyambaye akamero kadashobokanye n'ubumana. Ariko nk'uko tubifite mu ndirimbo ya gatatu, iravuga ngo nzareba Yesu muma umunsi azatujyana. Mbese mutekereza yuko nitubana na Yesu mu ijuru tuzaba tukiri ku ntera cyangwa tuzaba turi kumwe nawe? Nuko rero nimungarukire, nanjye nzagenza ntemwe, nzabakira. Amen. Kubera ko nubwo bagiye bakaba babasha kubana n'Imana ku ntera, ariko aho bavuga, aho Imana ivuga bakumva, nahera h'Uwiteka. Ntabwo rero ari kure y'Imana, ahubwo niba Imana ivuga bakagenza bate? Bakumva. Already. Byamaze kubageza aho Imana igenje ite, Imana iri. Reka mbahe urugero rwa hafi. Itangira igice cya 3, umurongo wa 8 n'uwa 9. Itangira igice cya 3, umurongo wa 8 n'uwa 9. Nabwiye ko twiga amasomo atatu, irya gatatu ni iri ngiri kandi tugasoza. Batutugushije neza rwose, somo risoza. Itangiriro 3, umurongo wa 8 n'uwa 9. Amasomo ni atatu. Irya mbere ni Zekariya, umurongo wa 1 kugeza igice cya 1, umurongo wa 3. Irya kabiri ni Kuva igice cya 3, umurongo wa 3 kugeza uwa 5. Irya gatatu ni Itangira igice cya 8, umurongo wa igice cya 3, umurongo wa 8 n'uwa 9. Bumva imirindi y'Uwiteka. Mbese mwahageze? Bumva iki? Iri somo ndarikunda cyane. Sinzi inshuro naba ndivugiye kuri uru ruhimbi ngo ni zingahe, sinzi nsigaje, nizishaka zibe nyinshi gute, ndarikunda, muzarikunde rwose. Bumva iki? Bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda hehe? Muri ya ngobyi, mu mafu ya Nimusi. Wa mugabo n'umugore we bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka. Uwiteka Imana ihamagara uwo mugabo, iramubaza iti: "Uri he?" Arayisubiza ati: "Numvise iki? Numvise imirindi yawe hehe? Numvise imirindi yawe hehe? Muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye iki? Ubusa, ndihisha." Umurongo ukurikiraho uratangaje, nimuza kuwusoma ni umurongo udufitiye amakuru y'ingenzi, turawuvugaho mu kanya. Numvishe imirindi yawe muri iyi ngobyi, ntinyishwa nuko nambaye ubusa, nuko mpera ko ngenza nte? Ndihisha. Ku basomyi ba Bibiliya cyangwa se n'abakunda gusoma, mwari mwamenya ngo ubuso bwo muri Edeni bwanganaga bute? Hareshyaga hate? Hanganaga hate? Hanganaga hate? Havaga he hakagera hehe? Metero zingahe cyangwa ibirometero bingahe? Mbese mukwiye kubimenya, kuko Bibiliya itubwira yuko hitwaga mu ngobyi. Hitwaga hehe? Hari abibwira yuko ariyo si yari iriho icyo gihe. Ntabwo ari ko isi yanganaga, ahubwo birivuga yuko Uwiteka amaze kurema Adamu yamujyanye mu ngobyi ya Edeni. Nabwo si mu ngobyi yose, yamushyize mu ruhande rwa hehe? Rw'iburasirazuba. Ni ukuvuga ngo hari n'uruhande rw'iburengerazuba, rw'amajyepfo, rw'amajyaruguru, rwo muri iyo ngobyi atagezemo. Yashyizwe iburasirazuba bw'ingobyi. Mbese icyo kirumvikanye? Mbese murashonje cyangwa muri kumva? Ubu numiwe rwose. Kubwiriza abantu bashonje, ukabwiriza Bibiliya. Turi Abadivantisiti, Bibiliya niyo itunga Abadivantisiti. Niba uri Umudivantisiti, ishakire mu Byanditswe, ishakire muri Bibiliya, uzisangamo. Niwibura muri Bibiliya, uzanamenye ko utari iki? Ntabwo uri Umudivantisiti. Kandi mbivuze mpagaze kuri, kandi mbivuze mbibwira abantu benshi muri kunda, mbivuze no kuri kamera. Ubudivantisiti uzabushakire hehe? Nububonamo uzashimangire. Nusanga ufite ubudivantisiti butaboneka hehe, ntuzabwite ubudive. Hari andi madini abufite, uzahita umenya aho wagaherereye. Reka nikomereze ikibwirizwa. Ni mu ruhande, ni mu ngobyi ifite iburengerazuba, iburasirazuba, amajyepfo n'ama. Adamu yashyizwe iburasirazuba, ni igice cy'iburasirazuba nimwo yashyizwe. Mbaza aho yari ari bibereye aho. Ukurikije Bibiliya iravuga ngo bibereye aho, bumva mu ngobyi, bumva mu ngobyi, bumvamo iki? Bumva imirindi. Bibiliya ivuga ngo bumva imirindi y'Uwiteka. Mubyitondere, bumvisha imirindi, kandi Uwiteka ubwo atarabavugisha. Mwemeranye nanjye yuko batari bamenya nyir'imirindi? Mubyumve, muzamure ibitekerezo. Bo bumvishe iki? Bumvisha imirindi. Bibiliya ivuga ngo y'Uwiteka. Bumvisha imirindi, bagira ubwoba. Maze gukemura ikibazo cy'ubwoba, bajya kugenza gute? Bihisha hehe? Basohotse mu ngobyi cyangwa baracyayirimo? Baracyari muri iyo ngobyi yabereyemo imirindi. Muri iyo ngobyi harimo ibiti. Nuko bajya kwihisha muki? Muki? Bajya kwihisha mu biti bya hehe? Mu ngobyi. Imirindi yagenje te? Aho bumvisha imirindi ni naho bihishe. Iyo baza kugira ahandi hantu hatari muri iyi ngobyi, baba baragiye rwose. Iyo baza kugira ahandi hantu hatari muri iyi ngobyi, ntekereza ko baba barashatse uburyo bahava bakagenda. Ariko baracyari muri iyo ngobyi, kandi muri iyo ngobyi niho humvikanye iki? None ikibazo reka Uwiteka gikemure. Nuko bumva imirindi y'Uwiteka Imana igendagenda, yigendagendera muri iyo ngobyi mu mafu ya nimunsi. Wa mugabo n'umugore bihisha hagati y'ibiti byo muri iyo ngobyi amaso y'Uwiteka. Uwiteka Imana irahamagara, ihamagara abari aho ngaho, barumva, baritaba bati: "Turi hano." "Muri hehe? Mwahagejejwe n'iki?" "Twari twibereye aho, twumva imirindi, duhera ko tujya kugenza gute?" Ikibazo cyoroshe. Ubwo bamaze kumenya nyir'imirindi, ubwo bari mu rugo bakumva hari ikintu kiri kujaganya mu nzu, bakumva hari igiturutse mu gikari, bakumva hari ikiri gukoma, ubwoba bukabica, bahise bavuga bati: "Rero icyo kintu ni igiki? Icyo kintu ni igikira?" Nuko kubw'ubwoba bajya inyuma y'urukuta, bajya guhengereza bati: "Iki kintu ni igiki?" Nuko urahinguka uteze abaha muri he? Ese burya ni weho? Twari twumvishe ikintu kiri kujaganya, nuko tugira ubwoba, niyo mpamvu twari tugiye kwihisha inyuma y'urukuta. None ubwo ari weho, reka tugenze dute? Ubwo tumenye ko ari weho, reka tugenze dute? None ubwo tumenye ko ari imirindi yawe, reka tugenze dute? Mbese turi kujyana? Twumvaga ari imirindi, none ubwo tumenye ko ari imirindi yawe, tukaba byatumye tujya munsi y'ibiti. Ubwo tumenye nyiri imirindi, reka tugenze dute? Siko mwabigenza? Reka tuveyo. Nyiri imirindi agenje ate? None baraje. Ikibazo cyoroshye cy'abantu badashonje: ko bamenye nyir'imirindi, bavuyeyo? Ko bamenye nyir'imirindi, ko bumvishe bakagira ubwoba, bakaba bamenya aho ikibazo cy'ubwoba cyabo, basanze ari amahoro, ni Uwiteka wagendagendaga, basanze ari we, nta kindi kibazo genje gite gihari. None ubwo bamenye ko ari we, nibagenze bate? Nibave munsi y'ibiti. Baraje. Kuki bahamyeyo? Kuki bahamyeyo? Muzamura ibitekerezo, ngiye kubaza ikibazo. Ubwo bagiye kwihisha imirindi, bagiye kwihisha imirindi, kandi imirindi imenyekanye, bakaba babonye amakuru, bakaba bavumbuye icyo batari bazi. None ko amakuru amenyekanye, bavuyeyo cyangwa bahamyeyo? None se ubwo ni imirindi itumye baba bakiriyo? Mwiriwe neza? Mbese muransubije cyangwa mwanyihoreye? Ubwo ko bamenye nyir'imirindi bakaba batavuyeyo, ni imirindi bakihishe? Oya rwose. Muzamure ibitekerezo, twige Bibiliya. Kandi ikibazo twacyumvishe muri iyi ngobyi. Iyaba hari ahandi hantu twari bujye, tuba twagiye. Twumvishe ikibazo muri iyi ngobyi. Ikibazo cyavutse hehe? Cyavutse muri iyi ngobyi. None Uwiteka ari kugenda mu ngobyi, nabo bihishe hehe? Mu ngobyi. Igitangaje, ibibazo nigeze mbibaza ikindi gihe, reka nongere mbisubiremo. Mbese bari kuvuga Uwiteka akabumva, yego cyangwa hoya? Mbese Uwiteka ari kuvuga nabo bakumva, nabo bavuga akumva, yavuga bagasubiza, kandi bagenje batemwe? Icya kabiri, aho bari arahazi? Yego. Icya gatatu, aho bari ashatse yabasangayo? Icya kane, ibiti bihishemo ashatse Uwiteka yahuhisha umuyaga bigakurwaho? Mbese Uwiteka ashatse yagenda akabavogera, nubwo yakubitisha inkuba. Ariko nanone ni iki gituma Uwiteka yemeye kubeshywa? Bamubeshye, bamuhamije, nawe yitwaye nk'uko yabyemeye atyo. Nawe yemeye ko bihishe. Ese koko bihishe, cyangwa barihishe, cyangwa ntibihishe? Ariko yabyemeye nk'aho bagenje bate? Yabibemereye rwose koko, kandi barihishe, kandi koko bazi ko bagenje bate. Ariko aravuga bakumva, bavuga nawe akagenza ate? Oh. Ni hehe wakeka ko uri Uwiteka atareba atari? Ni hehe koko? Ni he umujura ujya kwiba yiba, aho yiba Uwiteka ari kuhareba? Abari mu itorero bajya kunywa inzoga, bakajya kunywera ibyumba, bagatega, bakajya kaje vuba, bakajya hirya kwa Manuel, hirya hirya, bakarenga ahandi hirya. Ntabwo uhazi buriya ya mantuza ari hano ku muhanda ya Manuel, iyo witahiye ujya uhareba hariya. Kandi ubwo bakaba bagiye kwihisha rwose, bahishe pasitoro n'umukuru w'itorero, bagiye munsi y'ibiti. Bagiye kugenza gute? Bagiye munsi y'ibiti. Aho bagiye Uwiteka arahazi, arahareba, kandi araza kwemera yuko bagiye kwihisha, abemerere yuko bihishe rwose. Nanjye ndababaza, kuba Uwiteka yitwaye ko ariko byagenze, mbese muri kumvamo urukundo rw'Imana? Ni urukundo rw'Imana. Amasaha yagiye, ntibagiye kureba ku isaha, reka ngire aho nsoreza. Biratangaje, aho bari Uwiteka niho agenje ate? Niho ari. Aravuga bakumva, baravuga nawe akageza ate? Akumva. Ntabwo bihishe, bari mu ngobyi ye. Nta iyo bagira ahandi bajya ataremye cyangwa atagera, baba baragiye, ariko nta handi bajya, bari mu ngobyi y'Uwiteka. Mbese reka mbabaze, Uwiteka ari kubasangayo cyangwa yihamiye aho ari? Mwibuka isomo rivuga ngo nicyo gituma uzababwira ngo Uwiteka aravuze ngo nimugenze mutemwe. Ntabwo akwiye kubasanga aho bari, arabasaba ngo bagenze bate? Nibava aho bari bamugarukira. Amen. Niba bakwiriye kugaruka, ntabwo ari ubasangayo. Icyabajyanye ni igicumuro, ntabwo Uwiteka aherekeza abacumura. Aho bagiye kwihisha yakabasanzeyo, ntabwo Uwiteka abasangayo. Ntabwo Uwiteka aherekeza abagiye gucumura, ntabwo abaherekeza, ahubwo abatumaho ngo nibagenze bate? Nibagaruke aho bavuye, bahakuwe n'urwango Satani abanga. Satani yanze aba bakurambere bacu, natwe aratwanga. Aho atujyana ni urwango, ariko aho turi ijwi riratubwiye ngo nitugenze dutemwe, nitugaruke, Uwiteka azagenza ate? Azatwakira. Ririya jambo rivuga ngo azabagarukira ni ijambo ry'amarenga risobanura ngo azongera bakire. Nta kubagarukira kundi ngo avuye aho avuye muhure, ahubwo nibagaruka azabakira. Reka ngira aho nsoreza. Twumvishe imirindi, bumva iki? Imirindi yande? Bumva imirindi y'Uwiteka. Aho niho ngiye gusoreza, mbabaze ngo mbese koko Uwiteka, mbese koko bumvishe imirindi y'Uwiteka? Mbese koko bumvishe imirindi y'Uwiteka? Bibiliya ivuga ko bumvishe imirindi, kandi imirindi ya ikinyazina ngenera ni iy'Uwiteka rwose. Nyamara reka twagure ibitekerezo twumve. Bwari ubwa mbere Uwiteka abagenderera? Mwihangane musubize, ndabizi ko mushonje, ubundi mwataha mwacaye. Si icyo nitwaje, ahubwo ntabwo mwagenda mudasubije iki kibazo. Reka mbabaze, bwari ubwa mbere Uwiteka abagendereye muri iyi ngobyi? Yego cyangwa oya? Bwari ubwa mbere aje bakumva aje mu mirindi? Mwitonde. Bwari ubwa mbere abagendereye muri iyi ngobyi, ariko bubaye ubwa mbere abagendereye bakumva imirindi? Yego. Niza kuba ari imirindi ya kamere y'Uwiteka, turasoma yuko buri nshuro yose yaje muri kamere. Niba ariyo kamere y'Uwiteka ko aza mu mirende, turasoma ko inshuro zose yaje yazaga muri iyo kamere. Turahitamo iki? Niyo kamere cyangwa ni ukumubeshyera? Turahitamo iki? Reka nsubiremo. Niba ariyo kamere y'uko aza mu mirende, ubwo inshuro zose yazaga bagombaga kwihisha, bagombaga kumva hari ibintu bibaye. None inshuro zose yaje mu mirindi? Ntabwo ariyo kamere. Icya kabiri, ushingiye kuri ibi, ntabwo ari kamere y'Uwiteka ko aza mu mirindi, kandi ubwo bivuga ngo nta mirindi Uwiteka ajya azamo, ntayagira. Ntayagenje ate? Nta mirindi Uwiteka agira. Ahubwo reka dushake iyi mirindi, reka dushake iyi mirindi. Niba atari ubwa mbere aje, ariko baje bakumva imirindi, turashakira imirindi mu zindi nshuro yaje. Nituyibonayo, turavuga ko Uwiteka aza mu ki, cyangwa se yaje mu bundi buryo. Nuko baravuga bati: "Waje mu buryo budasanzwe, ariko ubwo tumenye ko ari weho, turagarutse." Ngaho twongere dusobanure uko byari bimeze, kandi twabonye ko atari ko byagenze. Niba rero yaraje mu buryo, muri ubu buryo atari ko asanzwe aza, asanzwe azaba kumvikana, none kuri iyi nshuro aje atya, bumva ari imirende, turashakira imirindi ahandi, ntabwo tuyishakira ku Uwiteka. Mbese turi kujyana? Reka tujyane. Mbese Uwiteka muri kamere ye n'urukundo rwe yaremye ibyo azamo mu mirindi? Mbese asanga abantu mu mirindi, cyangwa mu miterere ye, muri kamere ye ni umunyamirindi? Ntaho tubisoma, ntabwo ari byo, nta mirindi agira. Ahubwo dore ikibazo ni iki ngiki: abatagihuje kamere n'Uwiteka, abatandukiriye, abimutse mu nzira agendamo, mbese turi kujyana? Abimutse muri kamere asabanamo nabo, abamaze kwica imibereho yabo, abamaze kwicwa n'icyaha, abimukiye mu gika Uwiteka atabarizwamo, naramukaje muri kamere yera batakibarizwamo, nta huriro bari bugirane, ihuriro ntarikiriho. Ahubwo ikiza gukurikiraho, aho baherereye haravuka intambara. Ntabwo ari Uwiteka uteje intambara aje muri kamere yera, ahubwo aho baherereye, Uwiteka iyo ageze aho icyaha kiri, aha aba ari umuriro ukongora. Uwiteka yageze aho icyaha cyabereye, we ahaba ari umuriro ugeze ute? Aha ari umuriro ukongora. None rero ubwo aje bakoze icyaha, ukuza k'Uwiteka kuraba amakuba kuri bo. Si ikibazo cy'uko Uwiteka ariko yaje, ahubwo ni uko yaje bari mu kamero katacyakira Uwiteka. Ubwo aje batacyakira Uwiteka, bo birababera amakuba, ntabwo biraba umugisha. Mbese turi kujyana? Ntabwo bikiri umugisha, byabaye ikiyemwe? Byabaye amakuba, ariko si umugisha. Ntabwo bikiri umugisha, ni amakuba. Si Uwiteka ubibateje, ahubwo urwego barimo rwahindutse amakuba. Reka mbahe urugero rwa hafi. Mbese Uwiteka afite kamere imwe, kamere y'urukundo? Uwiteka aradukunda, Uwiteka niyo kamere nziza ye, Imana ihabwa icyubahiro. Ni iki Uwiteka yategetse kiri muri kamere y'imirindi? Nta gihari, nta gihari rwose. Mbese ni nk'uko nababaza iki kibazo: haba hari Abadivantisiti umunsi wa karindwi? Mbese reka mpere kuri iki: Isabato y'Uwiteka ni itegeko ry'Imana? Ni itegeko ry'Imana, ni ryiza, ni iry'urukundo. Haba hari Abadivantisiti bumva isabato ibaremerereye? Babaho cyangwa ntabahawe? Bariho cyangwa ntabariho? Bumva isabato igenje ite? Ibabereye ikibazo. None reka mbabaze: Uwiteka ashyiraho isabato yashyizemo imirindi? Munsubize, cyeka niba mushonje. Uwiteka ashyiraho isabato yayishyizemo imirindi? Uwiteka yashyize isabato mwo imirindi? None abumva imirindi, haba hari abantu bumva imirindi mu isabato? Bayikura he? Mbese muranyumvishe? Kansubiremo ikibazo cyane: Uwiteka arema isabato yayishyizemo imirindi? None abumva imirindi mu isabato bayikura hehe? Bayikura he? Bo ubwabo batakira isabato y'Uwiteka, Uwiteka akaba yarayitanze muri kamere nziza ye y'urukundo. Bo ubwabo bazumva isabato bayumvemo iki yemwe? Bo bazumva imirindi mu isabato, ariko Uwiteka ntigeze ashyira imirindi mu isabato. Nta mirindi iba mu isabato y'Uwiteka. Imana ihabwa icyubahiro. Ahubwo abantu bazumva imirindi mu isabato. Mbese muranyumvishe? Mbese itegeko ryo kugarurira Imana 10% Uwiteka yarishyizemo imirindi? Uwiteka yashyize imirindi mu 10%? Ariko reka mbabaze, hari abantu bumva imirindi mu 10%? Oh. Yewe, wasoza abantu barashonje, nta kintu bacyumva. Oh. Oya, sinzi nese na muri kunsubiza, sinzi na murimo kubyumva. Inzara ni mbi pe, inzara ituma abantu batumva Bibiliya. Uwiteka aduha itegeko ry'10% yashyizemo imirindi? Ariko hari abantu bumva imirindi mu 10%, bayikura he? Babaye bari muri Edeni, Uwiteka akaza, bamusanganira cyangwa bakihisha, bakavuga ko Uwiteka aje mu mirindi, bakabwira Uwiteka ngo bumvishe imirindi ye baragenda. Kumva Uwiteka yatanze itegeko ry'urukundo, ahubwo kutaryakira bibaremamo imirindi. Niyo mpamvu itangazo ry'imigabane y'10% nivuga, bo bazumva iki? Bumva imirindi, bakayumva mu ngobyi ya Edeni, bumva imirindi mu mategeko y'Uwiteka. Ntabwo Uwiteka, nta mirindi iba mu 10%, ntayibamo rwose. Mpagaze aha ngaha, nta mirindi iba mu itegeko iryo ari ryo ryose ry'Imana. Mbese muranyumvishe? Ntazongere kugira uvuga ngo Uwiteka ngo nawe arabizi, ngo nawe yasabye ikidashoboka, nawe yagize yadushyiriye imirindi ahantu. Oya, nta mirindi iba mu byo Uwiteka yategetse. Abantu nibananirwa kubana n'Uwiteka mu byo yategetse, bazumvamo imirindi. Nibumva imirindi bazajya kwihisha. Mbese turi kujyana? Bazajya kugeza gute? Bazajya kwihisha, ariko bije bavuga ngo bagiye kwihisha kuko bumvisha imirindi yade. Bazaba bihisha iy'Uwiteka cyangwa bazahisha iyabo? Bihisha imitima yabo, kandi aho bari umutima ukomeza kubabwira ko aho bihishe ibyo bazi barabizi, babyanze babizi. N'impamvu za nyirarureshwa ntizibatsindishiriza. Bazi neza ko imirindi yabavutsemo. Ndasaba Imana yo mu ijuru ngo idutabare. Iyo Imana yo mu ijuru iravuga ngo: "Nimugenze muteye mwe, nimungarukire, nanjye nzageza nte? Nzabakira." Ni ku Uwiteka avuga, ntabwo ari Jerome. Imana ningaruka nanjye inyakire. Namwe abifuza kugaruka, Uwiteka yiteguye kubakira. Nta mirindi iba mu byo Uwiteka yategetse. Imirindi iba mu mibereho itandukana n'abantu, imibereho abantu babamo ibatandukanya n'Imana. Nta mirindi iba mu cyiciro cy'umuryango. Dufite ingorane z'abagore n'abagabo babanye ari jugujugu. Imana ishyiraho itegeko n'ubushake bwayo bwo kubana kw'abagore n'abagabo, yashyizemo imirindi? Yego cyangwa oya? Nta mirindi yashyize mu itegeko ryayo y'urushako. Ahubwo abantu bo ubwabo nibatandukana n'Imana bazarema n'imirindi hagati yabo. Imana yo mu ijuru yiteguye kutwakira, ihabwe icyubahiro. Ndashoje, ndabasabira ngo uwumve ijwi rimubwira ngo nagaruke, Imana yiteguye kumwakira. Niba hari imirindi wumva mu byo Imana yategetse, weho ahubwo garukira Uwiteka. Niba hari imirindi wumva mu mahame y'itorero, mbese itorero ry'Imana, amategeko, aya mahame y'itorero twizereyemo, mbese aya mahame y'itorero twizereyemo, Uwiteka yashyizemo imirindi? Hari imirindi iri mu mahame y'Uwiteka? Ndabahamiriza ukuri mpagaze aha ngaha, nta mirindi iba mu mahame y'ibyo twizera, ntayibaho. Ahubwo abantu uko batandukana n'Imana niko bumva imirindi. Ndabinginze, twumve ijwi ry'Uwiteka, tumugarukire. Nicyo mbasabira, nanjye nsabira mu izina rya Yesu. Tugiye kuririmba indirimbo y'147, irunganira indi y'140. Numvise Yesu ambwira ngo: "Ngwino nkuruhure, uzane ibikurushya byose mbikwikorerere." Koko musanze meze uko narinde, ndushye mfite n'ishavu, ambera ubuhungiro, aranyezeza, aranyakira. Amen.